Mera mama. Mera cyane. Mera papa. Ari twa. Uvuyeyo. Mera bangu. Nyuma y'umwanya Arakamna nje kubabwira abana batwicare. yuko munyicaye imbere. Nansurira reka ngoma ububwire. Rero tubwe twarakora muri cyo. Aho ndumva amapigano urumva nta kibazo. Urabyumva. Nta kibazo tugenda. Abari heza ariko. Komera mugabo. Komera cyane mu gihugu. Nta kibazo. Komera mugabo. Ko ndi kubona wakumuranye n'umuryango wawe. Urabona uko bajyana he? Ye kubereka kwimukana. Kwimuka? Muri umudugudu wanjye? Numushaka kwimukira? Mu wawe rwose. Mwasabye ndi uburenganzira. Namubwiye bagiye kwimuka ni ngombwa. Mana nyagasani. Ntago nababaje ariko nabaje so. Ugomba kunsubiza neza. Mureke mama wanjye nsubize na papa wanjye. Ndababajije ngo ndabahaye uburenganzira bwo kungira mu mudugudu umuca wanjye kumva. Ko ngende umuyobozi. Reka nkubwire. Rugo bangurishije yo kumvikamo. Ugomba kwibuka. Rero nta muntu ufite uburenganzira bwo kuza mu mudugudu wanjye atabanje kumbaza no kumenyesha. Byaba byiza ahubwo. Reka nkubwire. Niko. Nabasabaga ko mwagira gutyo mukajya kubanza kubwira aho ku muyobozi aho muvuye kabanza kwa urupapuro mukarunzanira. Nakubwiye ngo kwimuka nta rukumanza waje kubwira rubanda. Urabyumva neza? Nagara kujya kubanza kubwira rubanda. Icyo ndacyumva. Nakubwiye ko ugomba kwaka uburenganzira uvuga ko uvuye aho utuye ugiye ahandi kugira ngo mbone kukwemerera ngo uzuye muturanyi mu mudugudu wanjye. Nabibwiye abana banjye n'umugore wanjye ariko nembere yo kwimuka yamanjira tubwira yamanjira bitubwira niyo twese ariko papa ndamubaza ko tubwira ibintu byo kwimuka kandi kubona birimo abakimbirane ngo turagira amaho